igikomye cyose gacari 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 mba gacari mba umva wumbonye wese akankubita ikibatira cy'umuhoro wumkubise igice ati undi ati umwe wenda umukecuru umwe nari najya nicara ahantu bazana uwo nguwo kuko nta yindi ntwaro yari afite azana umuhini w'isekuru bose nshaka gutunga isekuru mu rugo barazidukubita bageze aho baravuga umusaza ati munyicire abana mu maso nimunyice uko yagahagurutse baba baragize sinzi uwaturutse inyuma bamukubise umuhoro umusaza tubona dutembagaye imbere duheruka avuga ngo tuvaho n'ubundi nkumva umutima wanjye uragenda simenya amakuru amajwi yahabarujyana mu bantu bambabaje n'abo bana umwana wacu wari ucutse witwaga Nyirigira Jean de Dieu nahabarugira baraba bahora barira babaza ababyeyi babo kandi n'ubundi habarugira we nta n'uwigeze amwica kandi Jean de Dieu naje kumenya yuko aho bari bihishe baje kumwica n'ubundi umunyamakuru na data wacu aramubona muzi isura ye ariko habarugira we yishwe n'inzara aburuga ati ndashaka mama ndashaka mama ndashaka mama ariko yabuze igihoza ko twabanaga n'inyamaswa ntabwo twabanaga n'abantu twabanaga n'inyamaswa ariko ibyo byose byarabaye inkotanyi ziraza doka by'abakobwa n'abahungu hari intumwa z'imana baratubohora baradufata ngeze nari naratumbye ibirenge nari mbega sinari umuntu bareba iyo mihoro iyaga bati noneho iwe umwe sinzi umugabo umwe aramfata ati nacyo uyu mwana reka tumufate agire ba yari afite ikintu kimeze cy'akana n'agakovu karatumbye aragira twongeye kubaha ikaze inshuti za Justin TV Show turacyari muri cya gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 2029 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda turacyafite urugendo rurerure kuko amateka ni ikintu gikomeye kwakira ingaruka za Jenoside kongera kwiyubaka kongera kumenya ko umuntu atagomba guheranwa n'ibyabaye rero twagize umugisha nanone tubonye umutumirwa ni umubyeyi agiye gutangira twibwira tubahaye ikaze kandi namwe mwese nshuti mudukurikiye tuguhaye ikaze mama murakoze cyane yego watwibwira ukabwira abadukurikiye se uyu mubyeyi turi kumwe ninde yego ubundi usanzwe nitwa Mukamana Ribere ndi umubyeyi w'abana batanu banturuka i Rwamagana abandi umucikacumu wa Jenoside 94 yabaye mu gihugu cy'u Rwanda murabizi mwese nuko rero mbere wenda gatoya ku mateka y'u Rwanda njyewe nakabaye nakavuze ko nari mfite amahirwe menshi yo kumenya amakuru n'amateka y'iki gihugu nubwo nari mutoya kuko twaduturanye n'umugabo witwa Gasemanza Laurent ariwe uri burugumestre we cyahoze ari Bicumbi yari mubyara wa Habyarimana arangije rero ubwo urumva na Habyarimana nari muzi n'ingabo nazo nari nzi zo kwa Habyarimana nzi uko bakoraga nzi uko baryaga n'uko baryamaga turangije muri ibyo bihe 91 ariko amateka twebwe dufite arenze ay'abandi z'umukiriya w'abo bantu cyahoze ari muri Bicumbi twari dufite habaga aho kwa Semanza habaga urugo runini cyane nabyo byose ni urwo bari barateguye kuko habagamo abana kuva ku myaka 14 kugera kuri 21 babaga ari abana babo oya babaga ari abana b'abahutu
bagendaga bakura hirya no hirya hirya no hino mu gihugu bakabazana bakahaba bakabatoza kwica bahabaga babatoza kwica byabaga bizwi se byabaga bizwi kuko nabya Imana yazaga kubasura ari nabwo hari giye yigeze kubazanira nyine indege ndibuka igwa mu kigo cyo kurapega n'undi cyari cyansekarije na nongose manza baraza bazanye imihoro bazanye ne barabana abana bari baragize ibyigomeke nyine nawe urabyumva birwa bambaye bya bitenge bya MRND n'ibintu by'amakoma mu mutwe mbega kaduturanye amarembo yararihanaga noneho kandi sogokuru Gahire d'Esther yari mwarimu yitwa ngo ni inshuti ya Semanza ariko yaramubeshyaga yaramubaraga kugira ngo n'undi amenye amateka yose azamurangize abo bana rero babaga aho ngaho abo bana babitaga amajyogi mu bajya batanga ubuhamya bwinshi benshi nta n'umwe ndumva uvuga ayo mateka y'abo bana babaga kwa Semanza ucyahoze wari burugumestri w'icyahoze ari bicumbi gusaho gatoya nk'icyenda na gatatu mu mezi ya nyuma Semanza baje kumukuraho bamugira umudepite ngo kuko amashuri yari afite ntabwo yari amwemereye kuko atari yarize nyine ntabwo byari bimwemereye kwa ba burugumestri bamugira depite ari umudepite na burugumestri cyasabaga amashuri cy'abagari cy'abagari ari burugumestri depite ari abantu basanzwe nyine bize amashuri makeya birangije abo bana rero batozaga kwica babaga baraturutse hirya no hino urumva nyine babaga baraturutse nko mu ntara zose zari zigize igihugu cy'u Rwanda ama prefecture barabazana babashyiraho urumva natwe noneho benshi kuko twadutuye hagati twari nk'ururimi twari bake cyane bose ari abakiga bavuye izo za Rushashi za Gisenyi iwabo Habyarimana bose baturaho ngaho abo bana rero bahabaga muri ubwo buryo babita amajyogi abana nanjye iyo nakwanze ndakubwira nti mukamvugisha nti ntacyo ndabona uri amajyogi ubwo rero nabaga nawe ku muntu ubizi njyewe ku muntu mubiziranyeho tubiziranyeho yabaga yahitagamo n'icyo uvuze buragaca nyine ni umuntu umwe mbizi ubiziranyeho cyane yitwa Sande Gitifu w'umurenge wa Muyumbu twajyaga duhura kama se gacha bira bintu namajyogi nyine bwo akabaza icyo mubwiye kuko ari we nabiganirije cyo rero amateka abana ko babatozaga kwica bakagenda bakavuga toke kwa pasteli Kayombya umuzana bagaterura wa musaza bakagenda bakamujugunyira abana bagatanyaguza umva bakamurya neza nkuko imbwa zirya inyama umuntu bagahita bamwica tukabura irengero ahubwo cyari byari imbere ya jenoside imbere ya jenoside bari barimo kubica babatozaga nyine kwica bakaza bakamubwira bati oke tugende tujye bakazana nk'umuntu nyine w'umututsi nyine nawe urabyumva nta wundi muntu babazaniraga abatutsi bakaza abana we bahoraga bavuza induru biga nyine ariho bakorera imyitozo mbega nkuko rero bazana bya byigisho babahaye byo kwica byo kugira ibiki bafite ibintu babahaye bakabazanira abantu kugira ngo babitoreze bakabazanira abantu ziste kugira ngo babitorezeho kugira bakazana nk'umuryango nk'umuntu umwe wo mu muryango runaka bakaza bakamubaha akamujugunya barakinguraga bagiraga igipangu kinini cyane barakinguraga gusa bakabamubonye baturiya n'umututsi batuzane bagahita bamutanyaguza neza bakica twese ibyo rero nyine akabaho numva ubwo na Habyarimana akaza njye nari muzi akaza azanye nyine gutoza abo bana babo n'iki bakareba n'abo basirikare babo nyine bakaza bakahaba nuko rimwe rero no kwigisha abo bana sinzi waje kwibeshya icyenda gatatu muri icyo gihe Semanza abantu ntibamuhinduraga ngo abe depite
abakuru barabizi we bafite amateka kuri we igihe yaba yarabereye depite ariko ni muri uwo mwaka kuko byabaye gatoya jenoside birabaye barangije baragira barasa nabi bigakora asa nabi cyane cya Semanza arakitwaga umubyeyi kibadagadaga imbere ngo barebe ko bica abo batutsi sinzi uwakivuniye umuheto abarakije ntibarebye ko ari abo bana barimo gutoza kwica baravuga bati oya ni abatutsi bamwishe ni abatutsi baje kunyicira umwana barabaho kandi ari mu rugo ari muri icyo kigo nta n'umuntu hari umuntu watinyukaga kugera se ntawo umva icyo gihe barasa ikiswe umututsi wese barohereza muri gereza bajyaga muri inzige ariko bajyaga yosare n'imirambo babakubise babangije basumbana imbavu ku buryo nyine babaga bafite ibikomere muri icyo gihe abantu abatutsi muri icyo gihe barabajyana nyine barabakubise bajyana n'undi ari nk'imirambo babashyira mu magereza yabo bitaga inzige ibicumbi n'ubundi aho byari kanto babyitaga kanto izo gereza bazitaga kanto ya nzige bagenda bamaramo igihe ndabyibuka ko rimwe n'icyo gihe rwose sinari nzi uko byitwa sinari nzi ngo ni umututsi sinari nzi ngo ni umuhutu ariko twiga nigaga mu wa kane turangije barahagurutsa mu ishuri barahagurutsa baratubwira ati abatutsi nibahaguruke niganaga na musaza wanjye ndangije ndagira nyine musaza wanjye yanga guhaguruka umuhungu umwe twiganaga ibaze twiga mu wa kane warahagurutse arangije arahaguruka yamukubise urushyi kuko twigishwaga n'umwarimu w'umututsi witwaga Rutayisire abaje kumwica muri jenoside niwe wabahagurukije si icyo gihe nzi ko ryabaga ari itegeko bagiraga niba hari ahantu babyarujisiraga mu ikayi mu ishuri hari ikayi yabaga irimo y'abahutu n'abatwa n'abatutsi bakatwandika nyine amazina bagezeho rero Rutayisire arahaguruka arababwira ati abatutsi muhaguruke baheraga ku bahutu batabaguru abahutu nimuhaguruke barahagurutse bane none twe twica mpagurutse Rutayisire arambwira mwarimu ati cere gaca nabwiye ko agasimukanye twa gacari abantu bose nta n'umutakazi naho ntuye niko bampamagara n'abantu ndangije ati cari noneho ubwo baranditse nyine urumva abahutu bari nyamwinshi twebwe nyine se twari mbarwa ntagutse noneho turangije ngo musaza wanjye nyine bavuze ngo abatutsi aha no agiye guhaguruka mu bahutu umuhungu umwe twigana aramurega mu kubita urushyi baticare wowe mwambwa z'abatutsi mwe mwamaze inka none muraho murimo murahunahuna murimo bashaka kutwitira kuko mumubona ko natwe tumaze kugera ku nka igihe bikira ijya bati abatutsi muhaguruke mba nicanye n'undi mukobwa witwaga Mukankuranga n'ubu ni umubikira arambwira ngo ngwahe ngo mbega cyangwa burya ngo ko twicanaga ngo uri inzoka ahubwo niko bimeze nyine ndi inzoka nuko arangije nyine ibyo bivaho birarangira tugeze pardon noneho birangije imbere yaho ngaho gatoya ubwo nyine iwacu barafungwa niho twamenye ko ari abatutsi ari abahutu barabafungura nyine n'ubundi ariko mbangize data wacu wabaga mu rugo yiga nawe kubera ko bw'amateka iwabo ntabwo babemeraga ko biga natwe ubwo jitse twavaga ibaze gukora urugendo ruva i Gahengeri tukazamuka tukagenda tukarenga ibirometero n'ibirometero tukajya kwiga ahantu bitaga Irunyinya bavuga ngo nibajye ku mashuri ngo ariya mashuri niyo y'abatutsi ngo nibaracyemera izo mbwa z'abatutsi bakatwirukana
tuyanye na nyine tukahiga muri ubwo buryo arangije iwacu nyine papa muri icyo gihe bamufunze bamufunguye none bamufunguye 93 ku data wacu deja yaragiye mu nkotanyi aje ageze mu rugo n'ubundi ntibamuhemera bazatumva ati reka noneho tukwicire muri umuntu wagiye mu nkotanyi ati gahamanyi Viane yagiye mu nkotanyi turabizi icyo gihe baramukubita baramuku bazamukubitaza imbavu zasumbanye icyo gihe se manza aburana cyabwo noneho itotezwa iwacu barira hageze babaraje haruguru y'urugo hari hari ishyamba nyine nyine rya papa naje aramubaza aramuhamagara azana na polisi aranza arababwira aramubwira ati nikoreje na iri shyamba ni iryanjye ati bwana burugumestri ni iryanjye ati wari kuye hehe hari umututsi uzi guhinga ati iri shyamba ntabwo rizongera kubiryaho nibararimwambura ubwo none tukajya turara ntabwo twongeye kuryama ibyo bavuga ngo genocide ngo yabaye ngo kuri zirindwi barabeshye yabaye kera baraza noneha buri joro ntabwo twaryamaga n'undi muryango wari utuye hepfo iwacu twakwabihanga manywa Francois nawo warazimye burundu burundu n'umukobwa wari warashatse umuhutu mu bihe igisenyi nabo baramwishe n'umugabo we baramwica bamuzize uwo mugore ngo deja nabuze bose barabica nta cyasigaye ngo twe ntabwo twongeye kubaho ahubwo ngenge nibaza ngo undi bari ababyeyi bacu bari baruzuye cyangwa bari barabaruze ahubwo barabarindagije ngo bazakunde bazabone uko babicira bagakorerwa ibyo bintu amanywa nijoro amanywa nijoro sogokuru uwo ngo gahire yari umuntu uzwi agahora ari ajya kwitaba kuri komine yagize ateye ngo icyabaye aho niwe ngo ibiki n'ibiki akabona baje buri munsi kubakora totire nk'izo ngizo babandika babakubita mbega nta muntu ukirya ntawe ukiryama ariko byakubise njyewe nabaga kwa nyogokuru ubyara mama niho nabaga ariko kuwa gatatu ndazamuka tariki esheshatu njya mu rugo nyine ngiye gusura iwacu ngo nabasizere ko nsubiye n'undi mu ishuri nigaga hari Nyagasambu narangije ndagenda no gusaba ibyangombwa by'ishuri papa nyine ntangije ndagenda kwakunda abasaza bajyaga kunywa agacupa ku muhanda n'uwo muramu we yari yaje uwo mugabo witwa Bihanga Manywa umuhungu yari yarashatse masenge noneho baza bajya gusangira nyine baraganira igihe batashye bahagaze ku irembo twakunda abakobwa dukunda ba papa ngiye kumva numva papa aravugira ku irembo sinahindira kwaza ndiruka nkajya kumusuhuza duhagarara ahantu ku muhanda nyine hiregeye hitegeye kuko iwacu twebwe aho twari dutuye i Gahengeri hari ni ahantu ku mashuri hariya kuri Apega twarebaga i Kanombe neza twarebaga i Remera hariya neza igihe tugihagaze bakinsuza bambaza amakuru ya mukecuru n'ibiki ndababwira bakumya biganira ibyabo nyine ariko mpagarara papa mu maguru kwa kuni nyine mpagarara mu maguru nkajya mufata gurike nyine akamfatira inyuma nawe gutya kandi kanya ngiye kumva numva uwo muramu we yari umuntu wari warize mu mashuri ye make yo ubundi muzi ko uwa gatandatu primeri nibura uwa munani n'uwa gatandatu niyo yari amashuri yabo uwo yabaga yarize yaraciye ibintu ariko nibura Damascene we yari yarize yiga na segonderi yari umuhanga nyaburanga Damascene yazaga mu gihugu ari uwa mbere ariga yari profeseri n'ubundi jise byo n'ubwarimu babahaga yigishaga mu Gatenga ari umuhanga arangiza tujye kumva twumva indege iraje aravuga kwa Byarimana aratashye abwira papa ngo ariko gorejina ndati umunsi uyu mugabo yapfuye noneho ntabwo tuzabaho
Igihe tubarimo kuvuga nyine buri uyu mwana bavuga ikintu agita mu gutwi abakuru bazi ko atari kumva ndanje ngiye kubona mbona ngiye kumva tugiye tureba nyine tuti kwagonye papa iraguye iraguye tujye kumva papa papa tubona masaje ibici indege irahanutse yikubise hasi ahita aramubwira ati Regina atakacu karabaye haguruka nafite mukuru wanjye w'imyaka 18 19 hafi 20 ari inkuba nkumi ari imfura y'iwacu atumva nimubanze muhungishe mukarugwiza izi ntiramwe ziratumanuka kugira kwa ko twa dutuye nyine kwa semanza nayo majogi yabagaho na marembo n'umuhanda wa dutaga wacaga tanje ahita abatumva muhungishe mukarugwiza ni we kibazo umva ahamagara mama Tiuriana ati vaya hano ati makirere abantu mujyana ati ni muri bumujyani wanyu ati simbize ati kuko turapfa ati okay baza weta bagenda muri ako kanya bagenda bafata radio radio zabagaho za nationali barayifata n'uwo mugabo wazani wabo barara bagira ngo bareba makuru ntago mama ntago bwakeye twaye kubona ko kuko yakabivuze mu masaha 9 saa 10 tubona bamanuka iwacu babaga bambaye ibintu by'ibirere by'amakoma babana b'intera hamwe b'amajyoge babaga aho ngaho kwa Semanza babyambaye hano mu mutwe baramanuka n'ibitenge nyine byabaga bidagaje nyine bitabegereye nyine barabaye nk'ibyihebe sinzi ibintu bateza ayo makoma mu mutwe n'ibindi babaga bambaye munda baraza bahita binjira mu rugo baraza ninjoro baraza barabarura umwe wari umukozi wacu witwaga ho Mugisha araza baramubaza naho deja ibwo yari yagiye bari baje kumutora ninjoro baraza baramubaza ngo aba bana bose baruzuye ahubwira ati baruzuye barandeba njye naragakara nyine nawe urabona kera naragakara umukuru wanjye bamwitaga Muhinde na mwarabu musaza wanjye bati kwa papa yari inzobe cyane arangije bati tabana se ati ko harako tubonye katarakara nari muto y'ubutabona atako ngako ati nakabo kaba kwa nyirakuru byaranyira niyo kaba umva dutanze amakuru baraje iyo juru nyine batubatoke ati ntacyo atongera kuva hano murabona nuko tugumaho n'ibiki mu gitondo nubwo baba papa barambuka bajya hakurya hari umusozi w'ahantu haratuye abatutsi ngo barahitaga kwande ariko ndahaza ndimo ndanabareba barangije bajyayo babayo biranga uwo munsi saa saba z'amanywa tugiye kubona tubona bazanye igihanga cya data wacu interahamwe y'umwana twari duturanye twaga Theoneste yajyaga mu majyuzi twebwe tutabizi araza azazanye igihanga cya data wacu Manuel Bizimungu yakuye yarapfuye nyine yarigendeye kuko yari atuye aho ku muhanda n'ubundi mu maso yabo neza n'umusogokuru yari yaramwubakiye baza bazanye igihanga cye bagitumitse gutya babwira mama aramuhamagara n'imihoro n'undi mugabo twaga Nkunzimana nawe yivugiye ati Yuriana Kabanyana tubabare vana hano mukarugwiza mu bo turwaye nawe turamurwaye ati nuko aje afata araza nyine atubwira ati nimujye mu nzu afata mukuru wanjye aragenda amubwira ati reba ikabutura wambare ikoboye nyanze ko hari wenda izagira ikimumarira arayimwambika kuko yari kinini nyine gifite ibyo aramwambika nyine ati ngiye ikomeye kwinjiyemo ntapfa kwigukuramo by'abakecuru nyine nuko muri ako kanya biranze imvura ibaye baraje batumva Manuel baramwisha ati hadabo hakurya bamanuka bivuga ati Manuel baramwishe turamanuka turirukanka tuva mu rugo gutya turirukanka ntaramwe yitwaga Vita n'ubu yarafunguwe nyine arahari afite yabaga afite ibuye yateraga ngo niba ari umuhumetso
azunguza rite yagukubitaga ibuye mututsi we wagwaga hariya ntibanatoraguraga araza aramanuka yakoraga muri apega ari na muramu wa Semanza arangije araza ati araza ageze mu rugo twugise ubwo twaga tuvuze iki ajugunye ati bagiye ati namukaruguza aradusize ati namukaruguza aradusize ati ariko bagiye ngo turagiye turamanutse tugeze ahantu ahantu epfo hamanuka we hamanuka bahitaga mu rwamugeni nabwo bwa mbere nari mpageze pe kandi kuko n'abana bacu nibwo twari tuhageze tuhagenda kuko turahona mama n'umwana arahetse w'imyaka nk'ibiri arangije adushyiraho ariko mbere yo ku oya birangije abo ngabo yari mukarwiza nyine mukuru wanjye na Rudasingwa n'uwitwaga wa Maria Oliva n'uwitwaga Nyirigira n'iyamuremye baraza Nyirigira rero yari muto yari bucutse yakurikirwaga n'uwo witwaga Teogene mama yapfanye bari bangahe twari abantu icyenda ariko abandi hari abandi bari kwa sogokuru bagumanye na sogokuru yari yanze guhunga ngo yavuye za mukarange ahunga ahunga avuga ibike aje ranga nyine ngo bazamwicira mu rugo akanasora n'inka zakajya kuzahura birangije barakira aje tujya muri urwo rugo rw'umukecuru witwa Patricia barangije baramuduha mama aramubwira ati rero mfatira aba bantu ubampishire ukabyara Patricia yari mu bahigwa cyangwa ntabwo yahigwaga aje ati mfatira aba bana ubambikire ukabyara we urabona bimeze nabi atari ko we ntabwo uguma hamwe ati wareka ngiye ngende baragenda iryo joro baragenda mu kindi gitondo tugiye kubona tubona haje umugabo wari kontabure icyahoze ari komine Bicumbi witwaga Karasira araza atumva Patricia ndavuze ngo aba bana bo kwa Regional simba ashaka hano gira vuba aratitse umukecuru ati ariko se ni mama wawe abampaye rwose mwakwihanganye ese nimujyane musige mu kagati hoya badufata gutyo mu mvura baratuzamura baradushorera nongera dusubiza iwacu kwahagera ukumva nk'ikintu kivuga mu matongo ukumva nk'ikintu nk'igihunyira kirimo kivuga turagenda batunyuza ku matongo turagenda dusanga sogokuru nyine yewe ntabwo ari aho tumusanga mu rugo na nyogokuru bicaye mu rugo nyine ategereje iki ikiza ngo kibavaneho umva bari bamaze gukorwa mu nda bucura bwabo bari bamwishe ariwe bahereyeho aricara agiye kubona abona none baratuzamuye twese noneho sinzi n'ahandi bakuye abana ba Masenge bari baje muri vacances b'uwo mugabo nyine witwaga Munyaburame Damascene Willy Wilson na Edison barabazana twese badukusaniriza aho ngaho nirangije bamaze kutwegeranya umukozi wo mu rugo wacu aba umugisha ariwe watwiciye neza bazana umuhini y'isekuru baraza barakubita baratubwira ngo nitwubike inda hasi ubwo yari kumwe n'abandi n'izindi nterahamwe zazindi deja zari zakubitanye zose zasohotse we yabaga bo bazaga kubashaka uno bari ahantu bakavuga ati umurimo watangiye muze aba bantu twababonye baraza badusanga mu rugo baradupfukamisha baraturambika bazana uwo nguwo kuko nta yindi ntwaro yari afite azana umuhini w'isekuru ubona se nshaka gutunga isekuru mu rugo barazidukubita bageze aho baravuga umusaza ati mwinyicire abana mu maso nimunyice uko yagahagurutse baba baragize sinzi uwaturutse inyuma bamukubise umuhoro umusaza tubona dutembagaye imbere duheruka avuga wayo sinyo barangije umwe aravuga we ko ni mukamutarare nyogokuru aje yari yicariye mu nzu yivugira ishapure baba baramusohoye baba baraza ati we ntago tukwicana iyi myenda
baramucuje bamwishye yambaye ubusa mucuza no kugira ngo gufata nkuko nyine iyi myenda yabakaza bakayigukuramo umupira nyine bakagusigara uko Imana yakwiremeye ari umukecuru w'imyaka nka 70 aho baramucuza bajya kumutwikira imbere nyine bamudushyira imbere naho ngo nadupfukame imbere naho turyame imbere abari we ngo arebe urupfu rw'abuzukuru be n'abahungu be b'abahungu be arangije baramufata ba arangije mukecuru ati nimunyice murajya kunyicira imbere y'abana abana banjye abuzukuru banjye b'umwana wanjye kubera iki ati nimunyice ibyo mwagambiriye mwarabigambiriye mutwice nyogoko sinzi igisare kiba kimukubise umuhoro nyogokuru muri ubwo bwenge sinzi ukuntu yagize atyategaho aho bari bamutemye ahita afata amaraso ngo nashakaga ngo mbavume ngo amaraso y'abana bana banjye n'abuzukuru azabahame ahita bamwica nyine baramurangiza kuva ubwo bazana imihoro baratemagura muri icyo gihe barimo gutemagura tugiye kwatona mushiki wa sogokuru araje bitwaga Budensiana nawe yara abana be barashize nawe bamwicira iwacu baraza Budensiana nawe baramwica na sogokuru bageze aho ngaho Semanza araza aravuga ngo mufate ngo gahire mu musire mu nzu ngo bariho mumwicira neza ngo no nyirasenge na nyogokuru bahita babajyana mu nzu nyine niho babiciye babatemaguye nabo barangije ako kanya bahita bagira bahita bafata inzu bahita bayibasenyera hejuru turangije itatu baragaruka baratwica barongera baratwica birara muri abo bana barengaga 10 baratwica bageze aho ariko mukuru wanjye we bamushyira ku ruhande ngo nundi bari bamurwaye nk'uko umuntu arwara igisebe bamushyira ku ruhande baratwica kabisa mva babakubita n'imihoro bazanye imihoro babanje kudukubita izo za ntampungano baraza bazana noneho bakurikizaho imihoro igikomoka kwa Gahire baratwica barongera baratwica baraza bagira ngo twapfuye ubwo deja bagira ngo nyine twapfuye abandi bari bapfuye undi sinari nzi ko abantu bapfa nagira ngo ni ukuryama bisanzwe naho kwa ukundi hari akana kaje kandyama munsi ndakawurosa n'igitenge kari gacutse tuba turi kumwe ko ntawaga ko uko ngaheruka muri icyo gihe ntari waramukojejeho umuhoro cyangwa n'ikindi none umukuru wanjye ubwo nyine baragenda barabafata bose abo bana bari bari mu rugo bose bahita babajyana babajugunya muri wese maze kubajugunya muri wese ngo wowe njyewe nyine nari ndaho nanjye nari napfuye ariko njye narumvaga sinabashaga guhaguruka bose bari bantemye bose dore ngize inkovu bari bantemye iki cyose cyuhutse gikora hano nta akaboko amaboko yanjye ntiyakoraga ngo wenda nihagurutse ngira icyo nkora mbaho kera kabaye imvura ikagwa nkayireba iza kugira ariko ubwo abandi batwaye kujugunya muri buri wese we ntabwo bakujugunyemo oya uwo munsi bagize batyo kubera ko bageze bamaze kujugunya barimo kujugunya bahita bavuga ngo ariko ngo hari imari yacu twibikiye bavuga ngo wa mukuru wanjye ntibagenda bamujyana muri saro kwa sogokuru bagenda baramurongora nyine baramurongora baramuviyora baramubaza umva umwe uvuyeho undi ati rwa mukobwa ko aje natwe twamubonye za mukobwa rero n'undi ati twamubonye abandi baraza bose bamwuzuraho ageza aho urumva yaratakaga umwumva yari ari muri saro kwa sogokuru birangije twebwe turagira bigeze aho nyine bavaho twebwe noneho uko imvura igwa haza kugwa imvura akavura imvura yari Imana yatezaga imvura kugira ngo natwe tubone guhembuka tukabona niho tubona amazi yo kunywa niho duhembukira tukagenda ubwo n'ubundi irindi joro rirageze ndagenda
wa mwana ndi kungutiyana narahunganya akantu kakajipo kuturinda ukuntu ariko kanyerera ndangije kakamyihambiraho gutyo n'umwana arimo ararira ndashaka mama kwako njye ataramenyere ndashaka mukarwiza ndashaka rugwiza ngoga ariko mbere rugwiza ngoga yari umuhungu wacu akabiri wakurikiraga imfura uwe hari umugabo waje mbere yo kugira we ntago yaguye aho ngaho wacu n'ubu ngubu we tukorana mu buze ngo nawe tumushyingure hamwe n'uwo mugabo Damasi ndibaza ariwe bajyanye mbere yaho baraje bamaze kutuzamura twese umugabo witwa Kayondo wabaga nubwo yari umugabo ariko yabaga muri abo bana babaga kwa Semanza bitaga Amajyogi araza ahita aramufata ahita amukatiriza uruhano ararigegena neza rikata neza kandi yari nk'igisare afite ibyinyo byakutse kwa kwiba hari wenda bakamukubita ngo nibura ngo abana bacu tuzabireke amazuru y'abatutsi ko yarameze ngo musaza wanjye nubwo yahungaga yiruka nka nta zuru yari afite numva nawe umwe ubwo no guhumeka ntibyari biriho ukuntu tubawe twabuze ako bajya batubwira ko yaguye ahantu ngo epfyonje hafi na mu gishanga cyahagati ya Gahengeri kukaramba hafi na Muyumbu n'uwo mugabo babatwikiye mu nzu witwaga Munyaburanga baje ngo turabibahonge n'uwo mwana mu gitondo turabyuka tubona urugendo ni rurerure tubona dusigaye muri ayo matongo twenyine ati ndashaka mama ati ndashaka ibiryo ndashaka mama akambuza umutekano aho twajya kwihisha ngo tuba tumaze kumenya kwihisha ati ndashaka mama ageze aharanye ndamufata ku bw'umujenya n'uburaka ndajya ndavuga urabambaza bari he barapfuye cyane nzi ku cyo ndi bumubwira reka tujyane njye kubakwereka turagenda ubwo nawe ni kuvirirana niko mvirirana turagenda tujya mu matongo ikinariruka nkagira kikubitaho gutya ndiruka turiruka turagenda ngenda mwereka ntase wacu ntabahari narafite imyaka ibiri ine ati kwa muzehe turagenda tujye kuramukecuru turagenda nawe ndamwereka ntuzongere kubambaza icyo gihe tugenda nibwo twasanze kuri wanjye mukarugwiza baramuviyoye nyine nkuko barangije bamujomba igisongo hagati y'amaguru bazamura cyahingukiye hano ku muhogo nibwo namubonye nyine yarapfuye ndavuga ntubu nuko ntakundi tansubira inyuma ndagira ndavuga nti nzongeye kubambaza ntabonye mukarugwiza ko yapfuye kandi ari umwana nawe ntacyo ari kuvuga turagenda tugeze mu nzira igitero none watarara ati za nzoka zijya zipfa atuzi ko tubonye umwana wo kwa Reginari atumwe bita agacarwa kwa nyirakuru irunyinya aha babaranyirukankanya sasa bankubitanye n'umugabo wa witwa Kanyangoga urutangiye kwigira upasiteri mu baporoso igahine abaramfashe anyizungurujeho avuga ati mutanyikira umwana wa Yuriyana mu maso ati mwese uyu natagaburiye bose uyu natajyanye umwana kwa muganga twaduture ikigo cy'amashuri yananiwe kugera mu rugo ngo amujyane kwa muganga akamubazanira muhetse ninde ku buryo mwamwicira abantu n'utu tuntu dusigaye naje ati turabita none ubwo bari baje baza badafatika basubira inyuma bajya kubivuga Kanyangoga baradufashe aratwirukankanye afashe umuti w'inyanya andyamishije hasi aryamisha gutya ansuka hano arapfu nyine ku gisebe ku nkovu ahita agira gutya bandika bafata ikirere aranzirika turuka nkati barabanyicanye agenda ahita atujugunya muri wese ariko wese batari bagakoresha kugira ngo murokoke byinshi nyine kugira ngo arengere ubuzima bwacu turagenda twiriwemo turayemo inzara y'umwana mwana ati ndashaka ibiryo ndarivuga arongera ati ndashaka mukarugwiza kuko njye ataramenyereye arongera ati ndashaka mukarugwiza adarira aragira ati
noneho sasa bagenda bakajya kuri uwo mugabo bakamina intego hari umuhungu witwaga Claude na mukuru we twari duturanye n'uwo Claude ariho ngo nibo bari bashinzwe kwica impinja kwica abana muri rusange akajyaza akamena intebo z'ibishyimbo kwa Kanyangoga n'ibiki n'ibiki byose bigazenguka ntataratema atsushanga cyane bigeze aho numva birandambiye ngeze aho Kanyangoga aje kuturebamo wenda ngo agire icyo aduha nabwa ntabwo ikihutirwa ari ibyo nagiraga uburaka n'ubu kandi n'ubu ndacyaraka nta muntu ujya upfa kumva uko yashatse ndavuga nti twoherereza urwego mo hano arutwohererezamo turazamuka reka twipfire nta kutagize imana ukoreye turabibonye reka twigendere ati barabica batwitse none ubwo turaba muri urwo muri wese kugeza ryari nurabona nta biryo nta rewa umwana arashaka abandi nge ntamenyereye arangira ararira nta gatuma nihisha abantu baraza buri munsi aho ngeze babambonye bamenye turaje turagenda tuvamo imvura biragoye tugenda muri iyo mvura turagenda tuvi wacu kuko akuri uwo musozi wacu nyine wa Gahengeri tavuze nundi ubungubu reka tugenda bifite mukuru wanjye wo kwa mama wacu abaga ahantu bitiru nyinyi hafi naho twigaga reka ngende numvaga aho bitabaye numvaga ibyabari biwacu gusa turagiye tugeze mu nzira tugeze ahantu bitaga kwa Runi mwarimu yari duhaye w'icyo kigo na Rose umugore we gishaga mu mbere turagenda tuhageze anono birongera bibindi biba bishya bara tugiye kwa tubone gitero kitwe ku bese ariko cyari kiri mu modoka baza yamajyogi nyine bakoreshaga imodoka ya pega bambaye bya bitenge byabo n'ibyo bintu zavuru no babarashe ndavuga nti rero akenge kabakaraje ndavuga nti ntaga abantu bongera gupfira rimwe niko navuze mbwiranyirigira nkinyirigira barakwica ariko nge ndagiye mpita nshoke mu gisamunyiga ngeze mu gisamunyiga ko hari harashatse umushiki wa papa wo kwa base wabo twagasumuta tuhani wenda reka nge nsanga babatwikiye mu nzu turi mibiri y'abantu buri turi n'abakecuru ba kambi turi turangiye umwana nawe arabacika arangije araza ansange aza nkurikiye muri ya matongo ndaje ngenda gukomeza njye ahantu muri nyirabujari mbona birakaze naho dukubitana n'ibindi tero umwana ariko deja we yarindagiye yabuze aho nanyuze ndamanuka kuko nanjye narindagiye manuka muri cya gishamba cyo muri nyirabujari nshaka kwambuka n'ubundi ngo njye imusha ku kiliziya ndavuga ni papa yari inshuti y'abapadiri reka njyeyo ngezeyo danko mwana taha genda sanga iwanyu bari hehe batwirukanye mbandagarutse abapadiri mbangeze bari abanyarwanda bari abazungu mpageze n'undi ngeze mu nzira umugabo arandeba yari burigadiye wa komine Gikoro arandeba arambwira ye mwana ntaguro kwa Gahire nduwa uruwa Yuliana ni usurajya simbizi ati Yuliana tumaze kumwicira hariya hepfo na musaza wawe n'undi mugore witwa Violette ni ukabyikiza ukumva nta kibazo atari ko ngwino hano ngo tugende ati mba wowe rwose amaraso yawe sinzayabazwe abaramfashe aranjyanye n'agatenge niteze mu mutwe hari umukecuru twahuye ntega ku gatenge mu mutwe kugira ngo batagumya kureba uko nasadutse nyine bantemye ibyo turagenda ngezi wabo umwana wabo arambwira umwana wabo wabucura arandeba ngo ubuse ngo tuzane iyi nzoka yo kwa mwarimu Gahire hano ibaze umwana w'imyaka icumi ngo tuzane uyu umwana w'inzoka yo kwa Gahire hano ndati ni mwihorere ugapfuye nati se iwabo twarabishe nase twamwiciye mu kiliziya na nyina niwe twamwicira na bamukarwiza abakuru bose twarabishe ati ubwo ubundi uyu nguyu azabaho ngo bigende bite umwana nakwicara akajya njomba intoki dusohokera mu rugo tuvira mu rugo ubwo ese musaza yajya kwica
nasaza benye bajya kwica ariko ari buri gade dusokera mu rugo akanje mu cyandare bane none akanje karabaye ayafite mukuru we witwa Gaverena ara ngatora ibishyimbo bagiye guteka nyine uvuga ngo ariko waretse navuga nti Gaverena no gupfa no gupfa ngiye gukubita uyu mwana wanyu nundi nanjye ngende nundi gupfa na naramufashe sinzi ko namwototse mujyana muri wese ndamukubita niba yarabayeho niba ndahwereza bati nundi none abanye ati wa muntu ubwo ni muzima twiciye n'umva barongera baranyirukankana ndagenda sinzi aho nagiye nyura mama sinzi aho aje kwikuta ahantu muri rwabagumira n'ubu ngira inkovu yaho niba ari kuko umuntu agenda kura bigenda bimanuka ibuye ryinjiramo gutya ndagenda mpageze naho muri rwabagumira aho ngaho bane hafi naho uwo mukuru wanjye yari atuye ntihagera mpakutana n'umugore w'umugabo witwa Kanimba wari ufite inda ubwo mukunyiruka nkana noneho bababonye uwo mugore aba ari we bahugiraho baramusatuye bamukuramo umwana basaba bati ni umuhungu abakubise kuntuza ku kintuza aho ngaho umwana barapfuye na nyina deja ubwo bati ducuye ubwo nyine bajya kuvuga amakuru ndaje nihisha nyuma y'urwo rutarembaho ndaje kera kabantu numva n'ubundi narasaze ndizamukira ndagenda ndavuga nti reka njye kureba mukuru wanjye ubwo mpageze nsanga naho ni mu matongo iyo nsanga barasambuye matera cyokora bo bajya bafata matera bakazicocacoca bazishyiraho ndaje niryamiramo nk'umukobwa mwiza ndaryama ndasinzira interahamwe zije kureba nyine basakasaka ko nta imwe irahansanga nkati uyu mwana ni uwo Reginali bahita ubwo bari bashobora kuba bari bazi aho bihishe baje bajya gushaka nyine ko nambona bazanye umukuru wanjye ati reka basi tumushyurize amazi tumukande turebe ko wenda tumuzirikire turebe ko azakira barankandira bagize ibiki biraje cyagitse cyo kiragarutse bati turimo turahiga umwana wo kwa Reginali waje na abaranyereje sinzi hano yajyanye mu kigano uwo wundi nawe baravuze ati uyu mukobwa twamufatanye na musaza we umugabo wari undi wari burigadiye wabicumbi witwa Kayinamura nawe aramutwara agenda aramuhisha ako afite umugore urwara mu mutwe ku munota wa nyuma arangije ati inkotanyi zaje ariko hano hari abana hari uwo kwa Yamuremye hari uwo kwa Reginali ati bari hehe akura munsi y'igitanda aho Kayinamura yari yabasize ubwo bahise babica n'uwo munsi niwo inkotanyi zagereye igahengera iwacu hari harimo na data wacu nyine nuko yasanze asamba aterura umurambo w'uwo mwana kuko yari amuzi wa Nyirigira Jean de Dieu abona nta kundi ni akazi arimo arakomeza nyine amusigaho aragenda njye noneho ndongera urugamba nahuyeyo iwacu igahengera urwo nahuye noneho irunyinyi rwabaye urundi runini igikomi cyose gacari mba umva wumbonye wese akankubita ikibatira cy'umuhoro w'unkubise igihe cyati undi ati umwe wenda umukecuru umwe nari najya nicara ahantu sinigeze nkagenda nkicara ahantu aho kuri abo nyine bintera hamwe n'iki najya nkicara numvaga n'undi narapfuye nta n'ikintu sinabashaga kugenda ngo nkore muvoma nyine wenda ndambura amaboko ngo ngire iki numva narananiwe hari uwo mugore waho ngaho nyine agiye akajya kwa abana be bamubuje ati uzamugeza mu nzu tuzakwica bahantu kwa ntama n'ubu ngo ubumwe n'ubwiyunge simbizi niyo bambonye ntibashobora no kunsuhuza ariko njye nyine nkabihora nyine kubera ko nta kundi ndaje akagenda agahesi nabashaka guhekenya iki cyose cyari cyaratumye kigera hano ndangije akajya ahekenya kumbati aza akanshiramo akanyasamura akanshira mu kanwa twatuzi twayamye imbati nyine akaba ari two tuntunga mba muri ubwo buzima igihe kiragera njye sinavuga amatariki sinavuga n'umunsi gusa icyo nzi cyo ni uko iwacu mu matariki icyenda byari byararangiye igikomoka kwa Gahire nta kikibaho
ndangije aho nyine nge wari nje usigayemo nubundi mvuga ntundi nzimarira iki nzakora iki nticara unanye ngo banyice bagezaho muri uko gwa ariko nkahora mutima undiwe kavuga ntariko inkotanye ko zitaza niba ndako uko mfite yo data wacu yaza kandi ukora kwa twe twa tuzize yaje bibaho noneho pe umunsi wanje wa nyuma wo gupfa umva intera hamwe nari nzi kwiruka nkariko zirongera zirambona ndavuga nti ntangira kugakora ka wa mukecuru twatuze twumumbati yajyaga mpa umunsi gitondo mu gitondo akanzanira gakoma akaza kurya hose nabashaga guhekenya akanza akaza kanciramo ayo mazi y'umwumbati na bya bintu yakacanze nkamira nari ntangiye kuzana amaka ubuzima ndangije ndiruka ndiruka nkangera ahantu mu ishyamba noneho pe niba byaritwaga hehe si mazi nuko nanone ari mu iryo shyamba ryaganaga aho ngaho kuri iryo vomo n'ubundi bwa mbere muri nyirabagumira aho nabanjije kujya njyayo nihishamo ngezeyo noneho va bampigisha imbwa umva baka abo hakurya abo hakuna bakavuga ati hari umwana wo kwa Reginald Gahire mwarimu waducitse wahungiye muri ibi bice abandi bati yagwayo twaramenye ubu turimo turamuhiga bashyiraho imbwa abigahengeri baramanuka iwacu abi aho ngaho muri gikoro bose baramanuka barampiga umva nanjye nkakizwa n'amaguru nkakizwa n'amaguru bakundaga rero kurya ariko hagira uvuga byahiye byahiye bagahita bangera bikazamuka muze turaba tumuhiga bakabirazamutse bigiye kurya nkongera none nanjye nkabanduhutseho wenda imvura ikabiraguye nkabandongeye na wa undi wambwiraga ngo mama yarapfuye ntabwo yaramuzi neza ahubwo nibwo ndamarutse ngeze ahantu nanone manutse n'undi mvuga n'undi reka njye iwabo wa mama n'undi nta muntu hari ndagenda ngeze epfo mpura n'umugore aturagiye se gacati na mama wanyuze hano shenge n'umwana amurira mu mugongo ati n'umugore mwari muturanye witwaga Violette atu baragiye ntereka mbirukanye ndabafata aho bakwibirenge nanjye njyaho ako bakwibirenge njyaho ubwo twarigize inyesha mu ngeza aho ngaho ngeza aho nyine n'ubundi asa mama n'ubundi nsanga yageze iwabo ariko nanone barabazamura barongera barabica babashyira mu mirwanyasuri ariko baravuga ngo uwo mwana ntabwo bamwishe none nanjye mbibonye ntyo ndirukanka wahageze bamaze kubica nyine nahageze n'undi mpageze nibwo bahise bongera barabica babishe hari ngeze aho mbona n'ubundi mbona mama n'undi baramwishe bamushyize mu murwanyasuri umwana asigara imusozi arira yitwaga Barugira Theogene umwana ararira saha Barugira ararira yishwe no kurira tubaho n'ubundi nkumva umutima wanjye uragenda simenya amakuru amajwi ya Barugira mu bantu bambabaje nabo bana umwana wacu wari ucutse witwaga Nyirigira Jean de Dieu naha Barugira baraba bahora barira babaza ababyeyi babo kandi n'ubundi Barugira we nta n'uwigeze amwica nda Jean de Dieu naje kumenya yuko aho bari bihishe baje kumwica n'ubundi munyamakuru na data wacu aramubona muzi isura ye ariko Barugira we yishwe n'inzara aburuga ati ndashaka mama ariko yabuze igihoza ko twabanaga n'inyamaswa ntabwo twabanaga n'abantu twabanaga n'inyamaswa ariko ibyo byose byarabaye inkotanyi ziraza doka by'abakobwa n'abahungu hari intumwa z'Imana baratubohora baradufata ngeze naratumbye ibirenge nari
mbega sinari umuntu bareba iyo mihoro iyaga bati noneho umwe sinzi umugabo umwe aramfata ati nacyo uyu mwana reka tumufate agire ba yari afite ikintu kimeze nyine cy'akana n'agakovu karatumbye aragira arabwira ati reka umwana muheke ankubita ibitugu aranjyana manuka n'imisozi iyo misozi yose n'ubundi turongera tunyura iyindi turagenda tugera ahandi ibaze ku biyo yose tunyura mu mashyamba n'ubundi atugeza ahantu bita mu kabuga ka Musha arangicaza amati ngaho reba humura komera ntacyo uzaba kandi kuko yakabivuze uko byabaye ariko hari indi ndirimbo umugabo ajya avuga ngo none tuzibagirwe ijambo rya nyuma umubyeyi wacu yasize avuze umubyeyi kuko nubwo byabaye gutyo tubyari mu makoro ntakuraga kuriho ariko mpamya yuko nunda ababyeyi bahoze ari ababyeyi baraturaze njya nibuka papa twarahuye muri iryo rindagira arandeba arambwira ati mwana wanjye gacara uzaba umugabo uzaba intwari ni wowe uzavuga ubyabaye muri iki gihugu ni wowe uzavuga amateka iryo jambo sinaryibagirwa papa yampaye umurage ambwira ko ari njye uzabaho kandi koko none Imana yarandokoye yahampaye umurage mwiza ndiho n'inkotanyi ziraza zirambwira ati humura komera uzabaho nakuntu ukuri ndiho ndakomeye ibyo byose iyo byabana iyo byanyura gutyo hirya no hino naje kumenya Imana Imana niho tubonera amahoro uyu mubyeyi wacu wa burundu mu gihe ne tubwira yuko n'ubundi ikunda impfubyi igakunda abapfakazi nibyo n'ukuri nushatse kumpemukira uwo ari we wese Imana irabimuhora kubw'ubwo buzima nanyuzemo ababizi n'abatabizi wenda iby'iki gihe wenda hari ibyo nabashije kuvuga ariko nabivugaga mvangavanga mvuga ntagahinda kanjye yuko nyuma ya jenoside isambu ya data baje kubakamo umudugudu yose nkahora njyayo nkirirwa ndira mvugana ntukana mvuga ibiki bikarangira ariko ndiho ibyo byose nubwo byabayeho gutyo ndiho nubwo ntaje kubona ubutabera nkajya mvuga nti si ubu koko ni ndunyu mvaho ngeze turiya mwana n'umusazi nibyo kandi n'umusazi koko ariko ndi umusazi w'Imana ntaje kumpa amahoro yo mu mutima ndiyubaka cya ku rugo kwiga byo ntabwo nize neza ntabyo nari gushobora ariko amashuri yanjye make nize atandatu yisumbuye narayize nabyo mbikesha Frere Rudasingwa Kamiri ari direkteri wacu yajyaga mpumuriza akamfata akamunjyana kwa muganga nyine muri busiko sosiyali yabaga hariya ku Muhima kanjyana mbaho Kamiri aramfasha ati basiga cari mwana wanjye humura komera uzige wenda n'amashuri wenda yisumbuye wenda ugira igipapuro cyanditseho Rwanda we kubaho gutyo nk'umuntu utarize ndiga ndigira iki ndabigira nte nkuri iki ntabwo niyigaga numva nzabaho nakundaga kwiga nabagwa mbere ni ibintu bizwi na nyuma jenoside nagiye kwiga n'ibyo bikomere n'iki nkajya mbu wa mbere natsinze ndi n'uwa mbere ndangije tubaho Kamira aranyubaka mbaho nkamunanira nize nabyanze agezeho nzaho nabwa ntiwapi nabwa mbivuyemo numva ntabishaka ntacyo nigira arangije abaho ageze akajya amenda henda akandika nkagenda nkajya mu matongo iwacu nkagenda nkagerayo nasanga n'ubundi yarubatswemo n'abo bahutu nuko bayibayemo baguwe neza natekereza ko nge nta wenda nta n'icyo ndiho ngo mvuge ngo ngiyemo ariko
nkora mfite agahinda mu mutima wanjye n'ubu kandi ntabwo bica binyuruhira iyo mvuze iyo nzi ibyambaye wenda ubungiza umugisha ukubivuga ku buryo bw'umugaragaro umwe wese ashobora kubireba izo nkoranyambuga akabireba nkibaza ngo ni gute nagira iwacu ni gute twahuye n'ibyo bizazane ntabangeza ntagira ahitwa iwacu ahitwa mfite wenda ndasigaranye ari kwa sogokuru hagace nako gatoya kuko naho bayubatsemo ntabwo nkabikorerwa n'umuntu wari utuze akatanga gutyo najya nkahora ngenda mbura na ndira bakabanza bati se uyu mwana dukora iki tugire gute nuko bakandeka nyine bakamfata ko ndi umusazi akobwo muri ubwo busazi imana yarandokoye cyose cyaka umugabo nyorohera yabona nyine ari uko abona nato navuze ati bana banjye mugira uruhande mama buriya byanze nyine nuko nkakora ko nkakunda gukora mu byo nkora byose nkakora ni abana banjye kuva mbyaye nsengera amahoro yo mu mutima nahise numva icyo ndebye mu cyose nkabona nise abana banjye barabwirirwa baraburara nkakunda gukora nkahita nihuta n'Imana yo mu ijuru iramfasha iranshyigikira muri ayo mashuri yanjye makeya najya njya gupiganirwa amasoko ndagenda mu kigo cya polisi Gishari no hantu nahereye na n'ubu ndacyariyo niwo nkorera nkafumisa ibintu bike bike nyine ibyo numva nshoboye mfite ubushobozi ariko nkunda leta y'ubumwe ko nayo muri ibyo byose yabimfashe irantekereza baza kumenya amakuru yanjye bamenya nuko bakandika nyine agenda nkapiganwa nyine buri gihe iyo batanze amapiganwa barampamagara nkajya gupiganwa nuko wenda ndatsindwa ariko sinjya mbura abiri nibura nsigaranamo atuma abana banjye biga atuma abana banjye barya ntabwo naheranwe n'agahinda nariyubatse mva muri Rwamagana mfite inzu tubamo mfite isambu nini rwose na nyuma naguze amafaranga nkuye muri banki nibo bayangurije ndagenda ngura iyo sambu turayihinga nta kibazo na nyuma haje kubonekamo umucanga nubwo nabwo byari bigize igihe hari abantu bashaka kuhanyambura ariko sinzi Imana yohereje umuntu aho bwatukana n'umurekere isambuye umusirikare sinzi ni super sinzi nuko ati mureke umwana yikorere yibereho nuko naho ndahafite ubu ngomba nta kibazo ntabwo naheranwe n'agahinda mbonye abana banjye ndishima mbonye umugabo wanjye numva ngo we neza wanyemeye atarakwiye kunyemera nyine areba ameze nk'umusazi ubu ndiho ndamahoro rwose nka Imana ikankomeza nabye namwe ni ukubona nanjye mbashe no kugira ikiganiro nk'iki ntanga tuba twarabuze aho tubivugira tuba twarabuze aho tubitangira kuko nta ukibaza ngo wa muzene we muzaza avuga ati se murajye guhamagara umunyamakuru abimwibwirire ubu njyewe pe nahoze mbwira abantu nibi n'ishimwe ry'Imana ni igihe cy'Imana ibitanze Imana ibitugarutseho itwibutse igira ngo natwe tugire aho tuvuga ibyatubayeho dutange amakuru aya makuru atubohore kuko iyo turize iyo tubivuze tugenda tubona amahoro twumva turaruhutse mu mutima n'ukuri kandi mwakoze n'ukuri ndabashimiye biragoye kugira ikindi umuntu avuga hejuru y'ibintu uvuze ariko komera ni ukuri Imana yarandinze kandi uzabaho cyane kandi ugize ni heza hari igihe umuntu yumva inkuru nk'iyo akumva ni nka filime ukibaza se ni filime umuntu yakinnye
ese ni inkuru mbarirano itarabaye ariko aya ni amateka yacu abanyarwanda ibi ni ibintu byabaye nubwo abantu benshi babipfobye bakumva ko bitabaye ariko ni ibintu byabaye ibihamya naba babibayemo ibihamya nabarokotse ibihamya nabagerageje kurokora abandi kandi batarahigwaga nuko nabo babibonye bakabibonesha amaso yabo uyu munsi rero iyo umuntu avuga ibi abatarabibayemo cyangwa abagerageza kubihakana kubera ipfunwe no gupfobya baba bumva ko bitabaho ariko mu by'ukuri muri bihamya by'ibyabaye aya ni amateka yacu abanyarwanda tugomba kuyemera tugomba kuyakira tukemera ibyatubayeho tukabyakira muri ubwo buryo bwo kongera kwiyubaka bwo kureba imbere bwo gukomeza urugendo ndetse tugahumuriza n'abakiri inyuma n'abagiheranywe n'agahinda rero turagushimiye urugendo rurerure waciyemo Imana ishimwe ko wabayeho ni ukuvuga ngo mu bana mwavukanaga 9 niwe wenyine wabashije kurokoka njye warokotse wacu wenyine zifite n'undi mu gisekuru cyo kwa Gahire Desideri njye wahasigaye kuko nabo ba data bacu bose barapfuye nabona ikibakomokaho njye wasigaye mpagarariye umuryango wo kwa Gahire ngarara kwa Gahire mpagarira no kwa Gatera Jinari da kuri datumbyara ariko nsigaye mvuga yuko atari njye wahasigaye kuko narabyaye ngeze abana 5 harimo ibyo nshimisha ukunda kuza akanyicara mu maso akandeba abandi mu gihe barambwira bo bambaza imana nta tante tuzagira oya ni na none se twebwe ko dufite papa wawe tukaba dufite papa wacu na mama wacu ari wowe twebwe papa wawe abahe na mama nkababwira ariko ntabwo bajya bapfa barongera bakambaza ubushize uwo nguwo ujya ukunda kumbaza ibintu ni mutoya kandi afite ukuri 14 azuza imyaka 8 aza akanyishyira amaso kandi baracyanze goma ngo wasi ikintu ngo ntumbwira nabi oya ntabwo nkubwira nabi ngo nyine bamenye ko mbabwira nabi kuko nta neza nigeze mbona ntawigeze mpumuriza ni ukuri kandi nibyo si uko ntafite abo bene wacu wenda bamwe nagiye mbamenyana nyuma ubuhungu bamwe wenda ntangiye kwamenya hanyuma yuko nashyingwa ab'iwacu 2018 none numvaga ndi njyenyine nta n'uwo nzi nkaba mvuga nabi nkumva nta kiza nabona ko ntawigeza kuko njye nabayeho nubwo tubivuga igice ibyatubayeho n'ibirebire ko nk'ubungubu njye nzi ko nabaye mu Gatenga Rwanda ese haratuba muri Ruhurura narimbo nari kujya hehe nari kuba hehe mvuga nta famiye nari nzi zari zihari wenda zari Uganda n'uwabashije nawe yamenye 97 nukuri mugabo nawe hari Imana imuha umugisha kuko ari mu bantu bamfashije nyuma aza kwipfira nukuri yavagayo none namubona nise nyine akambwira reka n'ubundi nigiriye ibihuru byanjye niho nakuriye niho namenye ubwenge kanigire mu bihuru Gatenga hariya Rwanda y'isiranzi muri bira bishishwa byikaho basyaga akari nibera nibanira n'ingwe n'ibikoko byose kugira ngo mbe umuntu byararuhanyije nubwo rero kuko ntawigeze ambwira ati komera humura nabayeho nyine n'ubundi n'abana banjye mbabwira ibyo nshaka nkababwa bamaze gukura nkababwira nti rero mujye mwihangana nta muntu wigeze ambwirira ankuruzi neza nta wigeze ambwira neza naho bamwe bagiye bamfata tundi uyu mwana wa Reginald twamurera gute tumana bati kare tumana abona bari biguri igi wabo bari barabishe nabi nkabaho ruko ntabwa nabi nyine ariko nanjye atari njye bamaze kumenya nkagenda mbabwira buke impamvu mpora mvuga nabi impamvu niyo mvuze mega no ariko nkikundira abana nibo batuma nongera numva mbaye umuntu
akagira akicara akambira ngo ma ngo ngusaba ikintu so ndarambwe mu kwa kane ku mwaka ushize arande barambwa ati ma ngusaba ikintu nti ndagira ngo njyane wanyu ahabereye amateka ibaza afite imyaka 6 ati ndagira ngo njyane ahabereye amateka iwanyu noneho ugende uhanyereke unde unyereke inzu iwanyu by'ubwana bukazamo yego unyereke kiraro kinkazi wanyu unyereke n'inkazi wanyu zihari nyine nta bihari nzima nta kintu kikimenyetso cy'amateka gihari munyereke basi munyereke n'icyo kiraro yego niyo nzu kuko akunda inka cyane nyuma nayo n'uro inka nyinshi cyane siza gupfa nta twarabyutse dusanga zapfuye zose biranzinwa nyine icyo kiraro nubwo kirahari mu rugo sinigeze nyisenya ko numvuga ngiye kugisenya kuko ntago nzongera numva ntazongera korora inka ukundi wenda simbizi turagenda nyine numva ambaje ibibazo byinshi numva tangiye kumera ikibazo mutwe saa 12 nibwo twavuye mu rugo sinabwira n'umugabo nta n'ikindi nabwe ndakaraba ndamukarabya ndamwambika turagenda turihuta nyine muri iryo joro bwari bwije turagenda oya byari nko mu saa 9 nibwo atangiye kwimbira saa 10 turagenda twagezeyo nk'igihe cya saa 12 nyine cyara aho ngaho iwacu kananze uzambuka mu ishyamba kugira ngo tuhagere nako tufata moto gerayo nungira umugabo mfasha yemvise ibintu nk'ibyo n'akazi arimo aravuga ati reka ati madamu yagize ikibazo nyine reka mujyane iwabo ngo ashaka kujya iwabo ubu nyine bose bakabyumva na ba sebuja bajya babyemera kuko nabo ni abavandimwe tugahita sinabimubwiye turagenda mwana ndagenda muhera ku kadomo ahubwo habimeze bityo nesema ko narinzi kwisamba harimo umuntu harimo ikintu ntawe barashize none sema nkugira inama isambu nta kintu kumariye fata umwanzuro uyigurishe uyicare ugende wirire winywere ugubwe neza nawe n'ubundi utazapfuka isiga nta n'ikindi kumariye ma uzaba barasubuye ati rero nyine abayazanye ibyo by'abana nuko nkumva nagera nkumva nyine ashize mutwe abana nkaseka ariko mva ko wenda ari ejo nange hari ibikomere bazamura ariko kuri njyewe muri iki gihe ntabwo biba binyoroheye ndihuzahuza nkakora ibintu byinshi nkuko mvi nkora aho ngaho gishari muri polisi ariho madamu mwiriwe abapolisi urabubirije nta mineke ubaha nta pavuro ubaha nta senange utuntu nk'utwo nta bitunguru nk'ibibaha nuko ukabona nibura batangiye kugira gute urimo urahuga urakora utuntu hari ikintu kinkoze yarankunze nyine yaranyemeye ariko bampaye ibimuza muri iki gihe ndashima imana ko rwose bampugije wenda nta kibitaho cyane ariko mfite agahinda kuko nta muntu nigeze mbwira ayo mateka yanjye nta muntu nigeze mbwira ayo makuru yanjye nko kumva nibaza ngo kuki abantu bavuga sindumva amakuru y'ubuhamya by'uko aho kwa Semanza habaga ayo majyogi y'abana b'imyaka 14 kujya kuri 21 ntumvaga ngo yuko nubwo abantu wenda bamwe nakumva ngo abo bene mama barapfuye nibyo ariko amakuru ya mukuru wanjye uko bamwishe urwo rupfu nta n'umubizi mba nta ndi bubwe ntari kwenda mukarugwiza uzi ko bamwishe gutya na gutya uzi ko nta muhoro wigeze umugeraho uzi ko nta mpungano uzi ko nta cumu nta muheto nta mwambi mukora ibyamfura mbi kuva aheza umwuka barangije bakamusogota n'igisongo twajya twabona mukarugwiza wa regionale ariko ubu
nuko nubwo mbigi nabigiraga muri njyewe mu mutima wanjye ntawe nabigaragarizaga cyane ngo mbigire intambara mume nuko aho mbwiye nyine haba gusa ababwira gutyo gusa ntabwa nti buje hejuru mama repa wiriwe ntiwiriweho amakuru sini meza nuko nyine nkaseka nyine ariko najya mu nzu nkiherera abantu nkagenda nkakinga mu cyumba nkarira nkongera nuko ariko imana yo mu ijuru ni ukuri mbibana nabyo ibyo bikomere nta muntu wigeze njyana kwa muganga nta muntu wigeze ambwira ati humura we ndaze yanganirize ngo asange ati ibyo wamugaye by'isanamitima ntabyo nzi nta makuru nuko mama ariko ndi ndamahoro uriho kandi uzabaho nuko kandi uri mwiza nuko uri makuru hari uwabikubwiye nawe nuko uri mwiza nashimiza nuko nyuma y'ibyo byose nuko uri natwe turakubwira amagambo y'ihumure komera baho kandi uzabaho urenge nawe kandi nibyo bikomere bizashira uko iminsi igenda yicuma ubu byatangiye turagushimiye rero mama turagushimiye mu rugendo rutari rworoshye bwo kubura umuryango wawe papa mama abana icyenda ababyara bawe baso wanyu nta kindi dufite cyo kurenzaho ariko usibye kuvuga ijambo ry'ihumure ngo komera nawe waciye muri ibi bihe ndetse birenze ibi cyangwa se bitarenze ibi ariko inzira yose waciyemo yari babaje umutima wawe n'ukuri komera kandi hari ibyiringiro turabashimiye rero nshuti bakunzi bacu ese hari ijambo wumva wifuza bavuga tugasezera abadukurikiye mumba cyane cyane ari abahuye n'ibi bihe bya jenoside byo kwibuka nyine bitubabaza ni benshi barahari bahuye n'ibirenze n'ibi byanjye kuko hariho abavandimwe bamwe njya numva nanabona tuziranye baviyoye barangije banabanduza n'ibyo birwara bya sida ariko nanjye nubwo mfite ibyo bikomere byo ku mubiri byo ku mutima ariko icyo numva nababwira nibaharanire kwiyubaka wumve ko bariho wumve ko bafite ubuzima twe guheranwa n'ako gahinda kuko ba bantu bazasubira bakavuga ati aha ati bajya babona ati icyo twashakaga twakigezeho n'ukuri baba bagabo kigiye n'icyo cyo gusenya ibyo biraro byabo ibyo byabo kuko bari bagambiriye ko muri iyi myaka 20 abantu bazasara kandi biragaragara biriho ariko ndababwira ngo nibongere bagire ubuzima bakomere baharanire gukora baharanire kwiteza imbere bidaturutse hirya no hino bumve ko ubwabona nabo bakomeye n'ukuri turagushimira koze cyane nanjye nashimiye tubasezeho rero inshuti zacu ibiganiro byacu nakagaruka imana ibarinde.